Amen. Hallelujah. Amen. Ako abantu bose bapikira musika basa reka mwicare fo selva lansela ela brede yitwa Pastor Ebride. Pratima Madame Ebride. Yitwa Madame Ebride. ito sha mutoka mba Mudaka musoma kare mumeze bite? sawa mwana Asa uruganyuza muziye Imana. awe kene ba umeze nabi mani mba nta nubwo nziyo nki Mudaka musoma kweri. Ubu wasanga ryagara baturiye bushize kandi bararigurishije. ewe icecekere sha muto mu mutoka mbari we ibyisi nago bikira amabanga byagiye ku karubanda soko twahinde twiba ryagare ubu no turateka iheme Ariko Black nuko tuba tutabyitayeho njye nararebye mbona nzabona akazi kandi akazi nzakora kararyoshye pe ariko ikintu cya mbere nifuza nuko iki kigo nzakoramo nawe tuzagenda tugakorana. erega wowe kuva kera ndakuzi mwana wazanaga ibitekerezo byubaka igihe cyose ahubwo si icyo kigo wabonye tuzadukoreramo ni iki maze nzaba mbahagarariye ninjye uzajya ucunda ibyo mukora byose. ariko muto mba mutoka bari bamenyereye kunyicisha amatsiko ahubwo nyibwira njye kwikopesha mwana nzashaka utwenda mani nzayajyana mu kazi. Aha ntugire ikibazo cy'imyenda rwose kuko no kujyana no kwiyogoshesha nta biciro uzajya utanga. Nyibwira mwana wigumya kunera amatsiko ariko mbere kumbwira reka maze nitabe umuntu kuri telefone. Hello umeze ute ndi kuvugana na nyiri kampani igurisha ibibanza nshakira n'inzu aho ngaho inzu ihenze kabisa kuko ubu akazi nakabonye rwose nta kibazo cya keredi rwose ubu amafaranga ndafite nta kibazo ndafite sawa ngaho mbwira se mwana iyo mishinga twumve. Ako se Black kakanya utangiye gupanga imishinga y'inzu koko yo ubusagize mu cyo kigo tuzajyamo hari keredi batanga umva ye ubwo rero ahantu tuhakatira wakora ahantu utafata keredi. Erega burya nuko nanze kugucira mu marenga hakiri kare ikigo tuzajyamo ni ikigo ngororamuco niwumva se ahubwo se akazi baragashuguritse gute cyamoze gushogoreka kabisa ahubwo mwana turi gutinda uzi amafaranga kiriya kigo gitanga gusa urambabaje kabisa ubwo ntabwo uzi ko muhungu twatwariye igare yagejeje ikirago cye muri riya. ariko Black ntabwo ubu se ngiye gusubira muri gereza kandi ariko Black reka ibyo twere kubyitaho niba dufunga badufunge ahubwo umuvandi nungutse igitekerezo uretse mwana ubu se wa muntu nabwenga nshakira inzu ubu niyayibonye ubu wasanga yamaze no kuyishyura reka mubuze ahubwo. umva Black yanze namaze kwishyura ahubwo umenye ko ndi mu nzira nza gutwara amafaranga uko nakoresheje yanjye. Man ko numva wereshe mu ruzi kandi watangiye kwikopesha tutarabona n'amafaranga wahora n'ikisha ahubwo mbwira iki gitekerezo vuba tukibyaza umusaruro ataraza. Black rero burya narakubonye mbona washobora kwigira umuntu w'umuzungu ukavuga igishinwa narakubonye rega mvuga ubwiye noneho nshaka ko uzigira umuzungu nk'umuntu uturutse hanze y'igihugu noneho njye nkaba wo mu Rwanda nshatse kuvuga ko njye nzaba pasiteri wo mu Rwanda wowe ukaba pasiteri wo hanze y'igihugu wowe ukaza uvuga n'igishinwa ibyo ndabishoboye nzagenda nkoresha iteraniro noneho abantu baza ari benshi dutugurishe dukuremo amafaranga tubone ukuntu twakora byinshi ibyo bintu bizaduhira mu bizaduhira igishinwa ntacyo uzi se icyo gitekerezo rero kora hano ni nyamibwa urumva none se ahubwo nanjye nukiremo akandi gatekerezo gato wazazana umugore w'umuzungu w'umuzungu ibyo bintu kuko yahitamo mu bapasiteri w'umuzungu ibyo bintu ndibyo kubera ko njyewe nzaba ndi wo mu Rwanda wenda muri Singo cyo gihe abakristo bazabibona ko biri se bature batiturishijwe kubera ko bazaba babonye umuntu uturutse hanze. Mba Black umugambi twawuvu ari amafaranga nazo tuzahita tuyubakamo inzu ikigoryi gusa mpindukira ngo wubakamo iki urubakamo inzu se ntabwo utaha iwanyu ntabwo iwanyu bakugaburira aho kugira ngo kibone amafaranga kiyajyane mu byana gisunde n'abandi cyangiza ngo aya mafaranga naza tuzashingamo business yanda business ushaka se kuzaba Kagame ushaka kuzabe ahubwo unyuzemo akantu ako abantu bose bapikira musika basa reka mwicare fo ubuse ufite imbaraga zingana ako si ubwo namwe muba murimo murapfa abantu b'abagabo kweli si umukarita si sinyange twatwibereye mu umushinga se bwoko ki muri umushinga bwoko ki imishinga se yo kurwana cyane ndi umva umushinga twaturimo nta mubwiye ko amafaranga tuzakora azareka tuyajyane mu ndaya i Kigali oya rati ngero wamwe ngo tuzagwemo nzi tuyiremo ego sha ahubwo uri mukuru ahubwo mbwira uwo mushinga neza mbanze mbagira inama uzi ko twabipanze se
tukaba twavuze ko tugiye gushaka ahantu dushyira ahantu rw'urusengero rwose tugakora igiterane tugakuramo amafaranga tugaturisha uyakigira umuzungu nkigira umunyarwanda tukabikora none numva ari kundwanya we aza kubyica ngo ashaka kubajyana mu ndaya we ahubwo uwo mushinga ni karahabutaka ugomba kuwigaho neza ahubwo se reka nkwereke uzaba n'umudiyakoni kuko nawe ubwo twakwinjije mu mushinga uzagenda dushishikariza abantu kugira ngo tuzabone abantu benshi n'amaturo agira gute aziyongera urumva atari byo byiza iyo nama niyo ahubwo ariko nizere ko harimo amafaranga menshi si abantu uzashishikariza se bazayaguha amafaranga arimo menshi cyane bose si cyo twarimo wabona wowe narwanye mu kanya reka tubinoze neza ibyo kurwana twabivuyemo ubu twanogeje iki umugambi umeze ute muvandi sawa ni sawa sikuru nawe biriya kandi twapaganye bimeze bite ntabwo bizi tayo bayitorana imana n'izindi n'abazungu ntabwo se bakubwiye akada ntabwo bari bambwiye abazungu abazungu ndabizi sha bazi gusenga bashobora kunsengera buri hari utuntu duke mba ntagenda mpuzamo neza hari abantu benshi barabuze bakina ntasi igiterane kiraba ryari kiraba niba ari saa 9 n'igice mana ahubwo ndaje nitegure nze kujyayo ahubwo twagiye ubuse itegura bikiki mana none tugende ubuse yantambaye neza rwose ubundi wende Haleluya bene data. Amen. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi tugiye kwiga ku cyigisho kivuga ngo Yesu uravaho ukajya he. Twabyumvishe? Muri Matayo haranditse ngo iyo uvuye ahantu ugira naho ugera. Haleluya. Amen. Murabizi neza ko dufite umwigisha aturuka mu kindi gihugu. Mumera amashimana icyubahiro. Umwigisha aturuka mu kindi gihugu niyo muze kugaragaza kwitanga cyane ku buryo biragaragara mu bihugu byo hanze ko mu Rwanda tugira gute kwitanga cyane sibyo nibwo twari turi kuvuga nubwo abandi batabyumvise muri Matuidi haravuga ngo iyo uvuye ugize aho uva ugira naho ugera turi kubyumva umurimo w'Imana ugomba kujya mbere haleluya amen haleluya amen kuvuga ngo umurimo w'Imana ugomba kujya mbere sorry bari bamamagaye byakwe naba ashyize akaririmbo nanjye ndagushima ntabwo wandemanya amahembe cyangwa ngo ndemane umurizo wandemye mu ishusho yawe mana nanjye ndagushima mana wangiriye neza mana nanjye ndagushima ntabwo wandemanya amahembe cyangwa ngo ndemane umurizo wandemye mu ishusho yawe cyane ndabona umushumba azanye w'abakiti twari dutegereje twamuha umwanya agakomeza nta kibazo haleluya amen haleluya amen ba bantu twari dutegereje bahageze tubohe n'umwanya ngo batwibwire yitwa Pastor Ebride Pratima Madame Bride. yitwa Madame Ebride uyu munsi yishimiye kuba ari hano agiye kutwigisha icyigishwa kivuga ngo kuba turi hano ubuntu bw'Imana mumubera amashyino kubw'Imana akunda abari mu isi cyane byatumye ukunda umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo mumubera amashyino uyu munsi ni umunsi mwiza wo kwishimirwa na buri wese kuko dufite igiterane kinini murakoze cyane Imana ibahe umugisha abana abantu ngo babishimiye cyane ashobora gatapa metero ngo mwabishimiye namwe haleluya ngo tugeze mu mwanya w'amaturo birabasaba kwitanga cyane cyane tangira mugatura ibibazo byanyu Imana igahita ibikemura aka kanya rwose ngo rwose Imana irabikemura aka kanya yewe mwanya ni uwanyu ubu noneho ngo mwatangira mugatura rwose Imana iragukubira karindwi
lepana ile sana hila bahala ntago ari kwishimira ibintu muri gutura lepana hila payi ngo muri gutura make cyane pala sana hila payi ngiye kubw'umurimo w'Imana nitanze mashini lepana hila payi ubwo umurimo w'Imana wewe lepana maile salaha ngo kubera ko witanze agaciro kangana gutya lesena payi Imana igukubiye inshuro 500 payi barabyishimiye cyane Haleluya. Mutishimiye ko Imana yaduhaye umugisha. Haleluya. Abo tugeze mu mwanya wo gusengera ngo byabazo byanyu byose kandi birahita bigenda burundu. Ngo musabwa guhumiriza cyane kugira Imana irabona aho umuka umugisha w'ubugingo. Twatangiye gusenga. Mumirize cyane. Laisse ta vie ne pas Ngo data wa twese uri mu ijuru. laisse ta paille Izina ryawe ryubahwe. laisse ta paille ne pas Ubuhanga bwawe buze. laisse na Ibibazo byabo rwose ibibazo byanyu birakemutse. laisse paille laisse da hila hila Noneho Imana izagira afasha. legi na hila Muzabona ibintu byinshi cyane. Imana iravuze ngo laisse ta paille wese urasenga ku giti cye. laisse ta paille Twebwe noneho tuba ducecetse. laisse ta Tubasengera paille mu mutima cyane. Nawe buri wese urasenga avuga ibibazo bye. Run. gahanguka umutima Umva rero nuko nanze kugucira amarenga hakiri kare. Iki kigo kizaki. aha muze gushakisha pe ahubwo se mani undi tuzajya iki n'iki